APR ifite ibikombe 20 ariko bakoze ubushaka da champion ariko basanga ibyemewe ni ibikombe 7 aha byaba 7 byaba biruti byare niyo byaba 7 byaba biruti byare yo igihere yavukiye n'ibikombe ifite birahabanye igihere yavukiye n'ibikombe ifite dufite ibikombe 9 twaharaniye umwami yaravuze bari inka y'umwami Nyanza bamaze kuyirya arabavuma arababwira ati muzarinda mupfa mudafite aho mwicaye muzarinda mupfa nta muntu bayoboye imyaka 5 kuva rero yabaho nta muntu urayobora imyaka 5 nyamuneka mureke ritayadi kuko urumva ritayadi Himwamuza. Itayadi ni president urumva w'ikipe. Itangira gukira cyane. Umuratsindwa ngo ritayadi mwatsindwa ngo hari ingingo mwatsindwa ngo preze ngo ajye muri aperi mwatsindwa ngo umuzamu ngo yamaze kuyafata mutsindwa nyamasheke nyamasheke shyiraho kamurare unavuvuzera ariko ku ruhanda ngo. Amaye Bava kure. Nkunda abafana bawe reyo we. Batita ku mafaranga. Ese ko numva sabesha. Mama we kwa gafanya igikona. Nkunda abafana bawe reyo we. Yo tuza gukunda amafaranga. Tuba twarafanya igikona. Kukura bizi ko harimo abafana muri aperi bahembwa bagendana amasheke kwebe unureba Cedro uyu ni bava kure niba bava kure nabikubwe tugitangira aperi hemba abafana mwese muba mwaraje umva nta mufana uzanambwire umva na ekipe ku isi na Zare yari na Zare Arsenal ekipe hemba abafana kwebe banasema ngo pesa sio mapenzi papa vuga ngo Cedro uri mu cyumweru gishize Nashakishije umwanzi. Urumva kiyovu murabizi ubundi gushaka haduyi ubundi gushaka haduyi bayifatira butare haduyi ushatse kuvuga iki peti ongea ushatse kuvuga iki yewe gasenyi we yewe gasenyi amaraso yawe ntabwo nzayabazwa yewe gasenyi we yewe gasenyi amaraso yawe ntabwo nzayabazwa ayi mgazari gati amaraso yabayovu aho ni hayawe ziza yari gatira yewe gasenyi we uteya gahinda ubanze umubwire umuhena difference igihe kiba kirimo sibyo.